Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaha umugisha abarinde, uhoraho abaha umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, uhoraho abaha umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'uhoraho, uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, nk'uko namwe mumuhozaho roho zanyu, nk'uko namwe mumuhozaho imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, uhoraho abababarire nk'uko namwe mumuhozaho ikibi, ariko mu by'ukuri nimwe mwihemukira. Bavandimwe inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima, tugiye kuganira twige uburyo wakora rituweli yo kwirinda. Muri rituweli yabanjirije iki kiganiro twarebye uburyo ushobora kumenya niba wararozwe ndetse niba wowe ubwawe wariroze. Aha rero iyi rituweli ni iyo kwirinda, icyo ni kimwe. Icya kabiri, iyi rituweli ni iyo gucagagura ingoyi z'amarozi ku buzima bwawe. Icya gatatu, iyi rituweli ni iyo kugukuraho ijisho ribi. Icya kane, ni iyo kugukuraho imyaku n'inyatsi. Icya gatanu, iyi rituweli ni iyo kugukuraho ibyo warenze, ibyo watongerewe n'ibyo wahuherewe. Icya gatandatu ariko iyi rituweli inagukuraho ibyo abagore b'umutima mukeya bashobora haba kuguhuhera usinziriye, haba kugutwara bimwe na bimwe mu bigize umubiri wawe, inzara, imisatsi n'ibibavamo iyo murangije izo mbariro zanyu, haba se kugusiga imiti runaka bavanye mu nzira z'umwijima. Ahangaha iyi rituweli iranagukiza ibyo waba waragaburiwe kugira ngo ubuzwe ubwenge n'umugabo wawe cyangwa se n'umugore wawe cyangwa n'inshuti. Iyi rituweli inavunagura, inacagagura ingoyi n'imigozi biva mu myuka mibi abantu bo mu miryango yacu bahamagaye bajya gucirira amahembe, bajya gucirira ibitega. Bavandimwe, ikinyarwanda ni ururimi rwa gipfura, ni ururimi ruzima. Buriya umuntu muzima w'imfura iyo atabaye imfura aba mubi wese. Niyo mpamvu mubona tumeze gutya. Tugendeye mu nzira y'ubupfura nta waturuta ubaho. Tugendeye mu nzira mbi byo mwarabibonye abo turi bo. Ahangaha nashaka kugira ngo mbabwire rituweli, ariko mbanze mvuge ku kintu. Baravuga ngo kanaka yagiye gucirira amahembe. Ubundi gucirira, ubundi bajyaga gucirira imbwa. Gucirira, yagiye gucirira imbwa. Yaciririye ikibwana, gucirira. Iyo mvugo ubwayo gucirira bivuga ko ni ikintu kitari cyiza kigiye kuza. mu buryo bumwe cyangwa ubundi korora imbwa ntabwo ari byiza
ntabwo ari byiza pe. Cyakora gura utizera Imana rworora imbwa. Cyakora iyo woroye imbwa yemeranya n'imbaragasa zayo, n'ibibwana bizavuka ari imiseka. Gucirira imbwa harimo ikintu kimeze nk'umugayo, banakubuzaga kureba inyuma ngo utazasubirayo. Umuntu yaciriraga imbwa akagenda nk'arwaye urukebu, adahindukira, atavuga. Wabonaga bisekeje cyane, ndabyibuka. Mukaba muragiye, mukabona umuntu aturutse hariya atanyeganyega, uti bite sha cwe, utariwe kutavuga wakintazi. Baya bashumba baratukana nuko cwe ko umuntu aravuze ati ariko uramuvuka buriya ntavuye umuvuka kuvuka, turamuvuka buriya ntavuye gucirira imbwa. Hakagira uza kumugenda runono agakubita ku mufuka, bakumva ikibwana kirabwejaguye. Sasa niba baravugaga ko n'amahembe bayacirira nuko ari mabi, ni ibintu bikumaraho umuryango, ni ibintu bishirana n'ibyawe. Gucirira ibitega, gucirira izo ngizo za kujya kuzana za nyabingi, kujya kuzana za gifari, izo ngizo uba ugiye gucirira nyine, witegura akazasohokamo. Iyi rituweli icagagura imigozi n'ingoyi uzirikishijwe n'abo mu muryango wanyu baciririye ibintu bibi, bakaba bafite uburyo babibashyiraho. Hari n'ibyo n'ababyeyi banyu baba barakoze mutabizi. Hari n'uburyo bashobora kujya kuraguriza inda yawe kugira ngo ijyemo inavuke, ukaba waravutse barabanje kuraguza. Mama wawe yarananiwe gusama, yajya kuraguza bakamuha umuti agasama akanakubyara. Uvuka ufite umwuka runaka wahawe. Uwo mwuka ni wa wundi wasubije ibigomba gukorwa kugira ngo nyoko abyare. Uwo mwuka uba ari umwuka titireri wawe, uba ari umwuka uguhagarariye hano ku isi. Ibyo ukora byose urakuyobora, ibyo ukora byose muragendana. Ahangaha ababyeyi mwagiye kuraguza kugira ngo mubone urubyaro, mujye mumenya ikivamo, mujye mumenya igisohokamo. Iyi rituweli ibyo ngibyo nabyo irabicagagura. Rero ahangaha nkaba ngiye kubaha rituweli yo gucagagura izo ngoyi zose n'amarozi, nka yayandi twabonye mu kiganiro cya mbere cyitwa wariroze cyangwa se cyangwa wararozwe. Muri iyi rituweli tugomba gukeneramo amavuta, icyo bita huile à briser le sort, amavuta acagagura amarozi n'imyuka mibi, imbaraga z'umwijima n'ibyo byose. Ndabanza mbigishe uburyo mushobora gukora aya mavuta. Urafata amavuta akonite na peri. Ahangaha amavuta sindayazana, mugende mugura amavuta ya black seed, arahari, ni makeya ariko arahari. Nimurangiza mushyiremo ibyo bita poivre gris cyangwa se urusenda rujya gusa n'ivu. Nimurubura mushyiremo black pepper. Aya mavuta aba ari makeya. Ufata agacupa k'amavuta ya black seed
kaba ari gatoya, ukagasuka mu kintu cyajya muri litiro. Hanyuma warangiza ugafata ubuyiko butatu bw'umunyu munini w'inyanja, ukabushyira muri ayo mavuta. Warangiza ugasukamo amavuta ya elayo ya litiro. Warangiza ugashaka umukufu wambaye. Uyu mukufu biba byiza iyo uwambaye iminsi 7 yikurikiranye. Ababishoboye babasha kuwambara iminsi 7 badakarabye, kugira ngo ujyeho icyuya n'umwanda bibaturutsemo. Aba baba ari abahanga. Wa mukufu akawambara iminsi 7, wamara gukotora wagize umwanda, akawufata akareba ya mavuta wabanjemo, amavuta ya black seed. Iki ni ikintu cyangombwa. Wabanjemo amavuta ya black seed, wakurikijeho utuyiko dutoya 3 tw'umunyu, ukurikizaho litiro y'amavuta ya elayo. Hanyuma noneho urafata uyu mukufu uwukuremo, ubone ubufatanye wawukuye mu ijosi, ubufatanye na ka kantu bafunga. Nurangiza uwufate mu ntoki zawe, ubonemo imigozi ikuziritse ituruka mu miryango, ituruka mu barozi, ituruka mu jisho ribi, ituruka mu myaku, bya bintu bibi byose ubibone. Nurangiza uhita ubucamo kabiri, ukurure wa mukufu ucike. Wacikamo ahantu habiri hatandukanye, ugafata igice kimwe iburyo cyangwa ibumoso, wacika ahantu hamwe. Nucika hamwe wongere ukurure, wongere ucika ha kabiri, ubona ari bya bintu uri guca. Ufate utwo dupande tubiri two mukufu udushyire muri ayo mavuta. Urashaka umusumari waguye ingese, utoraguye kwa muganga, utoraguye mu isoko, utoraguye mu nzira. Ntabwo mbabwiye wo kujya gutoragura ku irimbi kuko wukurushwa ibindi, ntimuzawukoreshe. Ariko ntukoreshe umusumari utoraguye mu rugo. Swat utoraguye mu nzira, kwa muganga, mu mayira abiri se, cyangwa mu masangano y'inzira, mu isoko n'ahandi. Umusumari wo mwibarizo ahantu babariza ntimujye kuwufata. Nugira imana uyu musumari ukaba ufite ingese, biraba ari byiza. Ugize imana ukaba usa nk'uwigondoye nk'aho bawuteye ukanga, byaba ari byiza. Uze uwushyiremo. Urafata ibibabi bya soje, akayiko kamwe. Soje nayo mbabwire ko uriya muntu ukorera mu mujyi yarayiranguye, namurangiye ahantu ajya kuyizana, yarayizanye. Urashyiramo akayiko kamwe ka soje gatoya, aka kabiri, aka gatatu. Ahangaha nkubwira ngo ubishoboye washyiramo na litiro 2 z'amavuta ya elayo. Ikizima no kubanzamo amavuta ya black seed hasi, ugakurikizaho n'ibindi, wa munyu, ukaza gukurikizaho amavuta ya elayo, ukaza gukurikizaho wa mukufu, ukaza gukurikizaho umusumari, ukaza gukurikizaho soje y'utubabi. Ibi bintu ubizunguze, ikintu birimo ucuguse, ubibike iminsi 7. Ushobora kubikora gutyo urimo uvuga uti wa mavuta we,
Nguhinduye amavuta y'imbaraga, amavuta asenya ibihome bya satani, amavuta asenya ibihome by'amadayimoni, amavuta asenya imbaraga z'umwijima zicuze mu muryango n'izincuzemo, imbaraga z'umwijima zingendaho gutyo gutyo, imbaraga z'imyuka mibi zintera umwaku n'inyatsi, imbaraga z'imyuka mibi zintera akarindagiza, ibyo byose uzabicagagure, uzabirimbure, uzabikureho kubw'imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Cyakora niba wemera izindi mana uvuga izo ushaka. Aha ngaha buri wese murabizi asenga akurikije imyemerere ye. Hano mbabwiye ko mugomba kubanza gukora aya mavuta kubera yuko murayakenera. Aya mavuta uzayabika iminsi 7. Numara kuyabika iminsi 7, akantu nari nibagiwe, nushaka gukora litiro zirenze 2 uzagukenera uducupa 2 twa black seed. Nukenera litiro ziri hejuru y'2 z'amavuta yerayo washyize muri black seed, ushaka gukora nka litiro 4 kugira ngo ugire amavuta menshi uzajya ukoresha. Aya mavuta ni meza abavandimwe. N'umwana yafashwe n'igicuri cy'imyuka mibi, iyo umuntu afashwe n'amadayimoni n'iki, ukaza ukayafata ukayamuminjiraho, ahita akanguka aba muzima. Ni meza cyane. Iyo ari umwuka mubi uhita ugenda. Nibiba litiro 4 urakoresha uducupa 2 twa black seed oil, gutyo gutyo. Rero tugiye gutangira rituweli. Urakenera buji zawe 3 z'umukara. Buji imwe urayishyira imbere yawe, indi iburyo, indi ibumoso. Urakenera icyuma gishyashya kitarakora. Nukibura urakoresha kirida cyangwa se ukoreshe umusumari. Uyu musumari ubaye ari umusumari nawo ufite ingese byaba byiza. Buriya ingese ni encre du temps, ni umuti w'igihe, ni umuti wa wino w'igihe. Ingese ku musumari ufite ingese ifite ikivuga. Rero nibidakunda ukoresha kirida, ariko plus ukoresha ikintu gifite imbaraga, plus ibyo uri bwandike biri bugira imbaraga. Aha ngaha ni nk'uko bakubwira bategeka kukibaho, wandika ibyifuzo byawe, ukagenda ukandika icyifuzo kimwe, kandi bari biteguye kugusubiza ibyifuzo 20. Ukoresheje kirida bigira imbaraga nkeya, ukoresheje icyuma kinini bigira imbaraga nyinshi kurushaho ukoresheje umusumari ho n'ibindi bindi. Nuko aha rero iki cyuma, iyi kirida, uyu musumari se nibyo kuza kwandika kuri ya buji, kuri buji imwe muzo nzibuze kukubwira. Rero imbere wahashyize buji y'umukara, iburyo wahashyize buji y'umukara, ibumoso irahari. Nk'uko twabibonye mu kiganiro cyabanje, uragenda ufate buji iri ibumoso bwawe, ubanze uyisige ku mubiri hose, kandi unayifate uyishyire no mu bworo bw'ikirenge no mu biganza, unayihuheho bya bindi byose, uyibarangureho ku mubiri hose, nta nahamwe usize. Nugera mu birenge uyishyire mu bworo bw'ikirenge marimo umwanya nk'umunota, ubundi kwigaragura mu kirenge n'iburyo, ukore gutyo mu kirenge. Nurangiza uyifate, ube watekereje neza icyo ushaka kuyikoresha. Ese ukeneye uburinzi? Urandikaho uburinzi. Ese ukeneye gucagagura imbaraga z'imyuka mibi? Ese ukeneye kurogorwa? Ese ukeneye iki? Utekereze neza ikintu uri bwandike.
ahangaha wenda ukeneye no kwikuraho ijisho ribi, ukeneye kwikuraho ishyari, amagambo. Urafata iyi buji rero y'ibumoso uyigaragureho, nurangiza wandika amazina yawe kuri iyo buji n'igihe wavukiye. Inyuma kuri buji wandikeho icyo ushaka kwikora. Ushaka kuvuga protection, uburinzi, uyu mwaka wa 2022. Ushobora gushyiraho kwirukana imbaraga z'umwijima 2022. Hamwe wanditse izina ryawe ushyiraho igihe wavukiye, ahandi ukizeho icyo ushaka kwikora. Nurangiza urafata ya mavuta arimo black seed, agacupa, arimo umunyu, arimo elayo, arimo soje, arimo umusumari, bya bintu byose twabonye, amaze ya minsi 7, usuke mu kiganza cyawe cy'ibumoso. Nurangiza ahangaha ndakwibutsa ko ugomba kwandika kuri buji, ugomba kwandika kuri buji uvana hasi ujyana hejuru, uva mu ndiba ya buji uzamura ku rudodo. Hanyuma urafata ya mavuta uyashyire mu kiganza cy'ibumoso, mu ndiba y'ikiganza, ufata ya buji uyisige, ushatse wakora incantation, ndagusize wa buji we. None ukavuga bya bindi byose, wirukane abazimu b'abadayimoni, wirukane tokara abadayimoni bihindura abazimu, ukagira ngo ni umuntu wanyu kandi wenda atari we. Wirukane amarozi, ya buji ukayitongera, ukayitongerana umujinya w'akababaro ufite, w'agahinda ufite, w'amahirwe make ufite, w'ubutindi watewe n'ibyo bintu, ufite imbaraga mu bitekerezo zo gucagagura ibyo bintu byose bibi bikugendaho bituruka mu muryango n'ibindi. Wisige neza uvana hasi ujyana hejuru. Unyumve neza, uvana hasi ujyana hejuru. Hanyuma rero urafata cya cyuma, urebe buji hahandi hari urudodo, haba hari akantu k'umuzenguruko kameze nk'ijosi, ukate hahandi ku buryo buji uyica uringanije neza, ikamera nko hasi ku kibuno cyayo, mu ndiba yayo. Ako kantu urakakata, kakandi ko kwijosi kariho urudodo, hahandi hariho umuzenguruko, kandi buji ntabwo urayicana, uragakata uyiringanize neza ku buryo nta rudodo rusigara. Nurangiza ufate mu ndiba uhafukure na ka kuma ubone urudodo. Rero nurangiza, nuba urimo gukora ibintu ukikeba, umenye yuko icyo ari ikimenyetso cy'uko iyo myuka yaje gutwara amaraso yawe na roho yawe. Na roho simvuze ubugingo. Nukayikata nabi kakugora, binyerera, ukananirwa gufata n'iki byose, ntiwihanagure, ukore ibintu urebe icyo bibyara. Hanyuma nurangiza ni ukuvuga ngo ku mutwe wa buji wahahinda
hahandi hasi niho ugihinduye umutwe. Urafata iyo buji uyitereke dogo ku ndorerwamo, nushaka uba uyirambitseho, hanyuma ubanze ucane buji iri imbere yawe, ukurikizeho iri iburyo, uheruke iy'ibumoso. Iy'ibumoso uyicane, urumva ko uyicanye mu ndiba, hanyuma noneho uyitereke ku ndorerwamo nshyashya. Iyi ndorerwamo ije kugira ngo bya bibi byose wanditse ibisubizeyo, bisubire aho byavuye, ibicagagure uko buji iri bugende iyaka imanuka. We wamaze guhindura procedure y'ibikubaho dans le temps et l'espace, wamaze guhindura ibigukorerwaho mu gihe no mu kirere no mu isanzure, wahinduye. Iyo ndorerwamo ni gahunda. Ubigukora afite umwaka uvanze n'itaka niyongera. Bavandimwe, ubigukora azabona ikimenyetso kimwereka ko ibyo bintu wabyikuyeho, ariko nashokerwa akajya kubikora ngo ni umurozi, ibimubaho ni agahomamunwa. Akandi kantu mukora iyo umaze gucana iyi buji, ufata ibiganza byawe ukabikikiza urumuri rwa buji, bigashyuha, ya mavuta ukayisiga ku ntoki, warangiza ukayisiga mu maso no mu nkokora, mu gihumbi, mu gihorihori no mu irugo. Uricara aho ngaho, izi buji ziraka. Ibanga agiye kubabwira, niba uzi neza umuntu ukoroka, kuri buji urandikaho ngo undinde kanaka, ushyireho amazina ye n'igihe yavukiye cyangwa amazina ye yonyine. Niba uzi ko ari gukoroga 100%, niba umurenganyije ni wowe bigarukira, ni direct, urakubitwa n'inkuba. Ibikubaho ni nko gukubitwa n'inkuba, urahura n'umwaka uvanze n'itaka. Niba utazi uwo ari we neza, ushobora kwandika kuri buji uti undinde abanzi banjye bose, ukarekeraho. Ushobora gushyiraho uti undinde imyuka mibi yose mu mwaka wa 2022. Njyewe mbona ko byaba byiza kuvuga ngo undinde abanzi banjye bose, kuko ntawe usize. Ukongeraho ijambo rivuga ngo undinde abanzi banjye bose, baba abagaragara n'abatagaragara, ababa mu bantu no mu myuka. Wanabivugiraho, ariko buji nini burya wanabyandika. Undinde abanzi banjye bose, munsi abagaragara n'abatagaragara, ababa mu myuka no mu bantu, munsi izina ryawe. Niwatura ko ugiye gushyiramo izina ry'umuntu, ntushyiremo iryawe, kereka ntushyiramo abanzi banjye. Mwihangane, ibyo ni ibicurane, Imana iteka mbabarire. Urafata buji wandikeho izina ry'uwo muntu, uvuge ngo undinde kanaka, wavutse igihe runaka. Nurangiza ushatse hirya bashyiraho undinde amarozi, undinde urwango, undinde. Hanyuma usigeho ya mavuta yawe wiyicane. Iyi buji uko iza kugenda yaka,
isatira indorerwamo niko ibintu byose bikoreho bigenda bimanuka bigana mu ndorerwamo. Indorerwamo ishushanya isanzure. Isanzure riba rigiye guhindura, bavuga ngo bikorwa dans le temps et l'espace. Isanzure riraba rigiye gukora gahunda ukuntu. Izi ndorerwamo mubura ntabwo muzizi. Hanyuma rero urarindira buji zawe zake zishire. N'ubu ugiye ahantu runaka uzizimye uhereye ku y'ibumoso, iy'imbere n'iy'iburyo. Nugaruka uzicane uhereye ku y'imbere, kuko mbere wacanye uhera ku y'imbere, ariko kubera ko mu kuzimya uhereye ku y'ibumoso, iy'imbere n'iy'iburyo, nugaruka urongera ucane uhereye ku y'imbere, iburyo n'ibumoso. Rituel ureke buji zirangire. Nurangiza urafata ibi bintu byose ubishyire mu kintu, s'il vous plaît, ugende ushaka ahantu hari igiti cy'umuko, igiti cy'umurinzi. Icyo giti cy'umurinzi ni igiti cyiza cyane, cyangwa se ushake umuvumu, cyangwa se ushake inturusu, ucukure ubahambemo ibyo bintu. Amavuta yawe yagumane, ariko izo buji eshatu niyo ndorerwamo ugende ubishyingure ahantu. Ntiwibeshye ngo ubishyingure iwawe. Akandi kantu, iyi rituel ushaka kumaximiza bikakuvaho nibura imyaka 15 bitagaruka, wayikora iminsi 9. Ikindi, iyi rituel igomba gukorwa ku munsi wo kwa kabiri. Nushaka kuyikora mu gitondo, nushaka kuyikora nimugoroba, ariko igomba gukorwa kwa kabiri. Ibi bintu zibuje nisemera kwaka, ntujye kubijugunya hafi yiwawe, ntubishyire no mu isambu yawe. Oya, ntubishyire mu isambu yawe. Isambu yawe mufitanye isano runaka, ariko nubishyira mu isambu y'undi muntu ntabwo ntacyo bimutwara. Niyo mpamvu nakubwiye ibyo biti bitatu: umuko, umuvumu n'inturusu. Nta muntu uzaburoze, nta n'uzagira icyaba, ariko wa wundi ubyohereza we araza kubyina sekadegeri. Ngayo nguko bana buhoraho. Ahangaha ikiba kigenderewe ni ukugira ngo twirwaneho. Izi buji z'umukara zirahari, amavuta murayabona nayo, soje nayo iz'ibibabi arazifite. Hanyuma amavuta yarayo muri kimena yarahari. Ibintu byose nta bintu budafite. Icyo mujya gushaka wenda cyabahinda ni n'agashenete, kaba ka argent kaba ka oro, nta kibazo. Bibaye utabona iyo shenete, ushobora gushaka mwene bwa bukoma abantu bajyaga bambara bw'umukara, waba ugafite umaranye igihe kinini ukaba ari gukoresha, ariko kugakurura kagacika birakomeye, kandi ugomba gukurura. Cyangwa ufite nk'urunigi ukaba ari gukoresha aka kantu. Nugata muri ya mavuta kagomba guhoramo, gaha ayo mavuta identité yo kubiza chaîne ereshenete du mal et de l'obscurité, imbaraga mbi z'ikibi n'iz'umwijima. Iyi ngiyi ni rituel nk'uko mbivuze, wakora iminsi 9 ushaka ko bimara nibura imyaka 15 bitagaruka. Nuyikora gutya umunsi umwe, umwaka umwe, imyaka 2 se bitewe nuko wayikoze neza, ntabwo birengaho. Ariko ushaka nibura imyaka 15 nta kintu cyongera kuko kijyanye n'amarozi, rwose yikore iminsi 9. Ubikore kwa kabiri umwe, kwa kabiri kurikira, kwa kabiri gutyo imyaka 15 uraba wirinze. Ubikore inshuro 9, cyangwa ubikore inshuro imwe, nihashara amezi 3 wongere indi inshuro, gutyo. Ariko iyo bikurikiranyije umunsi wa kwa kabiri n'ukurikiye nibyo byiza. Ngayo nguko rero bana buhoraho,
Iyi ni rituweli yo kugira ngo mwirinde icyo naba nibagiwe nkazambaza nkababwira. Aya mavuta wayabika ukayakoresha igihe kinini n'imyaka 2 n'imyaka 3, ukayabika ahantu ku buryo nta muntu uzakozamo ikiyiko, nta muntu uzakozamo intoki, nta muntu uzayaterura uko yiboneye, nawe ntuzashoremo intoki zawe ibyo uyasuka, cyangwa yadahanduze igikombe, ariko ntugashoremo intoki zawe. Ngaho rero bana buhoraho abarinde.